Tuyisenge Rusi inshuti y'umubyeyi wese utwite, nkaba ngarutse mu kiganiro Karame Mubyeyi. Iki kiganiro rero tuzarebera hamwe icyo twafasha umubyeyi utwite. Nkaba rero ndi umubyaza wabyize ndetse ubifitiye impamyabumenyi n'impamyabushobozi. Nkaba narabyize mu cyiciro cya mbere cya kaminuza ndetse n'icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Nakoze ahantu hatandukanye mu bigo bya leta ndetse no mu bigo byigenga. Mu bigo bya leta nakoze mu bigo nderabuzima ndetse nkora no mu bitaro by'uturere. Nakoze nk'umwarimu wigishiriza abakozi aho bari, abo twita abamenta cyangwa se master trainer. Icyo gihe nasangaga abakozi ku bigo bakoreramo, nkabafasha uburyo bashobora kwita no kubungabunga ubuzima bw'umubyeyi utwite. Nakoranye na Kaminuza y'u Rwanda mu bushakashatsi, aho twarebaga impamvu umubyeyi utwite ashobora kubyara umwana hatageze. Rimwe na rimwe rero iyo abana bavutse batagejeje igihe, ibyo twita prématurité mu Gifaransa, bashobora kuzahara cyangwa se benshi bagatakaza ubuzima. Ni nayo mpamvu twarebaga ryari ikusanyamakuru tureba ni izihe mpamvu zibitera, ese hakorwa iki kugira ngo umubyeyi wese ashobore kubyara agejeje igihe cyo kubyara. Nakoze rero ahantu hatandukanye. Muri iyo mikorere yanjye ya buri munsi naje gukorana n'ibigo byigenga, aho nakoze muri communauté. Twakurikiranaga ababyeyi batwite tubasanze aho bari kuva batwite kugeza babyaye, ndetse tukanabakurikirana nyuma yo kubyara kugeza umwana agejeje amezi 6, kugira ngo tubashe gukomeza kumenya ubuzima bwa wa mubyeyi ndetse n'ubuzima bw'umwana. Aho nahakoze igihe kingana n'imyaka 3. Imyaka maze mfite uburambe mfite muri aka kazi bugera hafi mu myaka 5 irenga. Akaba ari mpamvu mbifitemo ubunararibonye bwatumye ntekereza yuko nkwiriye gutanga umusanzu kuri sosiyete nyarwanda ndetse n'isi muri rusange. Uko tubizi rero, umubyeyi utwite aba akwiye kwitabwaho kugira ngo abashe kugira ubuzima bwiza mu gihe atwite na nyuma yaho. Nakunze rero gukorana n'ababyeyi batwite, cyane cyane twita ku nyigisho z'ubuzima, ibyo twita health education mu rurimi rw'icyongereza, aho umubyeyi wese yashoboraga kubona amakuru ku bijyanye n'ubuzima bwe nuko yakwitwara kugira ngo abashe kugira ubuzima bwiza atwite na nyuma yo kubyara, ndetse azabashe kubona umwana muzima. Muri icyo gihe cyose nibwo naje kubona yuko sosiyete yacu ikeneye cyane inkunga mu byerekeranye no gusobanukirwa n'amakuru y'ubuzima ku mubyeyi utwite. Muri iki gihe rero naratekereje, ndavuga reka nkore ibi biganiro bishobora gufasha umubyeyi wese utwite aho ari, yabyumva agasobanukirwa n'ubuzima bwe n'icyo akwiriye gukora n'icyamufasha kugira ngo azabashe kugera ku gihe cyo kubyara ari muzima kandi afite imbaraga. Iki kiganiro rero tuzareberamo ibintu byinshi bitandukanye bizadufasha kumenya no gusobanukirwa uyu mubyeyi utwite uwo ari we. Reka rero muri aka kanya, muri iki kiganiro cyacu turebere hamwe umuntu twita umubyeyi utwite ninde. Ese uyu mubyeyi utwite yitabwaho gute? Ese umubyeyi wese utwite yitabwaho kimwe? Turashaka kuvuga ko umubyeyi utwite ari umuntu wese w'igitsina gore ugejeje mu gihe cy'imyaka y'uburumbuke ushobora kuba yarasamye. Iyo yamaze gusama biba bivuze ko yamaze kuba umubyeyi utwite. Uwo rero ashobora kuba wa mubyeyi washyingiwe byemewe n'amategeko ubana n'umugabo, ashobora kuba umubyeyi utwite ariko akaba atabana n'umugabo mu buryo bwemewe n'amategeko, ashobora kuba ari umubyeyi utwite wahisemo kubyara atabana n'umugabo, ashobora kandi no kuba umwana w'umukobwa ushobora kuba yarahohotewe, yarashutswe mu bintu runaka, akaba yarisanze atwite ari iwabo, akaba yanahabyarira cyangwa se akaba yanabyarira kumufasha cyangwa se umurera. Ahangaha rero tumaze kubona yuko umubyeyi utwite ntabwo tumureba dukurikije ibibatandukanya. Bashobora gutandukanira ku bushobozi bw'imibereho nk'amafaranga, ubukungu, bashobora gutandukanira ku madini n'imyizerere, bashobora gutandukanira ku mashuri bize, bashobora gutandukanira ku kazi ka buri munsi bakora, bashobora gutandukanira ku bihugu aho umuntu yavukiye n'aho aba. Ibyo byose rero nubwo bigaragara ko bitandukanye, ariko ikintu bahuriraho ni kimwe, nuko bose ababa batwite. Uku gutwita rero niko twebwe duha agaciro, tukavuga ngo aba babyeyi bose batandukanye muri ubwo buryo, ariko bafite ikintu bahuriyeho, niyo mpamvu bagomba kwitabwaho kimwe.
kuko bose baba bafite ibyo bakeneye bingana ku rwego rumwe. Niyo mpamvu rero nta tandukaniro ubundi ryakabaye ribaho ku mubyeyi utwite, ngo umwe natwita yitabweho undi natwita be kumwitaho bitewe n'impamvu runaka. Nk'umuntu ukora muri iki cyiciro cy'ububyaza, umuntu wese uduhingutse mu maso atwite tumwakira nk'umubyeyi utwite, tutitaye ku wari we, aho avuka, ubwoko, ibara ry'uruhu. Ibyo byose nta gaciro biba bigifite, ahubwo icyo duha agaciro ni wa mubyeyi utwite, ubuzima bwe ndetse n'ubuzima bw'umwana atwite. Tuzavuga rero muri iki kiganiro uburyo uyu mubyeyi wese akwiye guhabwa agaciro kugira ngo abashe kubungwabungwa, twese tugafatanyiriza hamwe kumusigasira kuko ari nyina w'umuntu. Reka rero mbashishikarize kuzakurikira iki kiganiro cyacu ku Mubyeyi TV, kizajya gitambuka uko tuzajya tugenda tubishyiraho, muzajya mubikurikirana, kandi mwemerewe no kubaza. Igihe cyose wumva hari icyo udasobanukiwe, ushobora kuduhamagara ukatubaza cyangwa ukatwandikira ukatubaza. Twiteguye kubasubiza, ndetse tuzakomeza no gukora ubundi bushakashatsi kugeza igihe amakuru yose akenewe y'umubyeyi utwite azajya abageraho. Rero muri iki kiganiro cyacu reka tube dusubikiye hano. Igihe cyose mwakenera kumpamagara mwajya mukoresha numero yanjye 0788 54 32 29. Reka nyisubiremo 0788 54 32 29. Murakoze cyane, naho mu kiganiro cy'ubutaha.